Performance ikomeye, kuko ni once utanze umuntu uba umukosoye kabisa. Iyo umutanze uba umurangije. Nicyo kintu rero kiri kubera hano ahangaha. Urabona ko iyo urushije umuntu vigilance, umuntu ukamurusha vigilance, ukamurusha speed, ukamurusha buriya bwenge bwo gutanguranwa, nicyo kintu gihita gituma ubasha kumutsinda. Haya, uko bigenda bigaragara rero nuko abasore hano ikintu cya timing aricyo bagiye bakoresha cyane hano. Ariko noneho ku rwego rwa agressivité byo wabibonye ute wa? Agressivité z'aba bakinnyi ntabwo zagiye zikora cyane, ahubwo twagiye tubona ikintu cya timing. Ikintu cya timing cyane nicyo cyagiye kibigaragara, ikintu cya speed, ikintu cy'ubwenge cyane. Haba harimo gukina mind cyane niba iri gukina hano, kuko kuri finali ni iminota mike, bisaba ko uba ufite speed kugira ngo ubashe gutanga mugenzi wawe. Iyo ugize amahirwe rero ukamutanga iryo nota, nta kindi, uhita ubona ko batangiye kwepana. Iki kibuga babona, abantu badukurikiye babona, ni ikibuga gifite 8 metero, ku buryo kugira ngo umuntu azagufatiremo abashe kugutsinda ntabwo biba ari ibintu byoroshye ku muntu uri gukina Championnat d'Afrique w'umuhanga kandi uri kuri finali. Reba izi nkuma ahangaha noneho uburyo zirimo zikina ahangaha. Urabona amayeri zirimo gukoresha ari amayeri ameze ate? Aba nabo ni aho barimo ukurikije uko bari gukina nanone uyu wa Widada. Urabona ko bose bari gukonta ku maguru. Urabona ko bose nabo bafite système nk'iyo twigeze kubona kare y'abantu bakinisha amaguru cyane. Gukinisha amaguru rero, abantu bose bakinisha amaguru, undi akinisha amaguru, bisaba ko urabona ko uyu nguyu amaze kumutsinda. Umunyamaroke tayari amaze kubona amanota 2. Umunyamaroke amaze kubona amanota 2. Kubera iki? Kubera ko we afite ingumi, ari gukoresha ingumi, kuko yabonye ko uyu bari gukina ari gukoresha amaboko, amaguru cyane. Gukoresha amaguru rero bisaba ko umuntu uri gukoresha amaguru, bisaba ko umukwepa cyangwa se umwima distance yo kuzamura amaguru, ahubwo ukamukubita noneho ibipfunsi, kuko we aba afite tendance yo kuzamura amaguru cyane. Kuzamura amaguru, mu gihe ari kuzamura amaguru wifite ya speed yawe, ukaba ushobora kumukubita ukamutsinda. Ariko nawe ndabona asa naho arimo aragenda abigabanya kuzamura amaguru, ashobora kuba arimo kuza no muri système yo kurwanisha ingumi. Yinjiye muri système, yamaze kubona ko nta mahirwe afite mu maguru yari gukoresha. Déjà amanota ni 2-2. Amanota ni 2-2, kuko yamaze kubona ko nta mahirwe afite yo gukoresha amaguru. Yamaze kubona ko amaguru ye nta kintu ari kumumarira, ahita azamura rero amaboko ngo arebe ko hari ikintu biri kuvamo, kandi urabona ko byahise bitanga résultat. Kandi urabona ko ni nawe wanabanje, yabanje kubona inota rya mbere, ariko afite akazi katoroshye kujera ariya masegonda asigaye. Afite akazi katoroshye ko kujera ariya masegonda, ko match nirangira banganya gutya, ariwe wabanje arahita atwara umudari, arahita atwara umudari wa or. Birasaba rero ko nawe ashobora kuba yabyumvise, kuko ubona yongera arimo aragenda. Wabonye ko yatangiye aha. Tayari. Ubwenge bwinshi cyane ahangaha. Harimo ubwenge, wabonye n'irindi noneho ubu différence déjà ahise ayishyiramo. Ahangaha ni ukuvuga ngo muri aya masegonda Ya masegonda, urabona ko ntabwo yongera, ntabwo harimo yongera. Gukwepa cyane. Haraho gukwepa no guhunga, kuko nta kindi kiba gisigaye. Ahangaha ni Intambara ntiyoroshye. Ahangaha ni ubwenge buri bukine. Déjà amanota 4 tayari. Ubona ko arimo arashakisha noneho ya écrasante victoire y'akaguru. Aramutse abashije noneho kumukozaho akaguru ku mutwe, yaba amutsinze amanota 7, yahita aba 7, différence akaba arayirangije. Niyo yakwiyicarira mu kibuga, kugira ngo hazagire umuntu ubasha kumwishyura byaba ari ibintu bigoye cyane. Déjà amasegonda asigaye biragoye. Biragoye cyane kabisa, biragoye kugira ngo uyu abashe. Urabona ko hasigaye 6 segonde. Buriya banavuze ngo ajume ataka, agahita asohoka yirukanka, akigendera, akigira hanze, agahunga rwose, akamwereka n'umugongo hariya, bamuhana, bamwavatisa, bakamubwira ko akoze ikosa riri technique, ariko umudari arawutwara. Umudari akawutwara, nta kindi. Ubu ngubu ni ukurwana na konta. Urabona ko aba aracyafite ka kantu k'ubwana ko gushaka kuguma guhangana. Déjà urahanganira iki kugeza aho Erega batangira? Aba ngaba harimo na rivalité ikomeye cyane, niyo mpamvu. Ya, na rivalité nayo irimo. Nayo koko irimo nk'uko bivuga, kuko bose n'abo muri biriya bihugu. Ariko nyine yabirangije, asigaje ni 3 segonde. Ahangaha umudari arawutwaye tu, amanota 4. Umudari arawutwaye, keretse sinzi fini, yabirangije, umudari Tari. arawutwaye. Ubona ko ari ka kantu k'iki ka mind, k'ubwenge, nicyo kintu kiri gukora hano cyane muri finali kuruta bimwe biba byabaye mu ma éliminatoires. Ho ni physique, ni force, ariko hano ni ubujura cyane buba buri gukora. Iyo wibye umuntu akanota, uba umurangije kabisa kuri finali. Mbona hari n'ikindi bikora, bihita bizamura confidence kubera iryo nota uba ubonye. Ahubwo bigajua kuri psychologie ya wa mukinnyi wamaze gutanga inota. Kandi noneho iyo wamaze gutsinda umuntu, bituma ashyuhaguzwa ashaka kwishyura. Uko umuntu rero ashyuhaguzwa ashaka kwishyura, iyo uri fort rero muri contre-attaque, nk'uko aka kana wabonye kameze, aka ka muri Tunisie kari akantu kari fort, nubwo usanga kari kizeye cyane amaguru, nubwo yakatengushye, ariko Urabona ko n'umutoza we hariya avuga ati: "Umesheje agaciro uriya Munyarigeriyene." Ahise avuga ati: "Wawe urabikoze, umudari urawutwaye." Ubwo.